ibyishimo kuri bene data bakundanye berekanye ukwihangana kwabo bane basoje isezerano berekanye ukwihangana kwabo bane basoje isezerano Wina koze bwa mbere twashimye imana kandi twabinezerewe kubona ubukwe bupangwa haba harimo inzitizi nyinshi ariko imana yabanye natwe bana iradufasha kugeza kuri uyu munsi wa none nta kindi twavuga uretse amashimwe y'imana turishimye kandi n'imana ibyo yadukoreye tunyuzwe nabyo nkuko ibabwiye Nsabiyera Elia murumuna wa Moise dushime mukurikira bwa kabiri rero twagize umunezero twagize abantu twagize ikirere kimeze neza ndetse n'ubu ngubu kwe bumeze neza rero no gushima imana twashimye imana cyane yatubanye ikaturinda ikaturera ikadukuza kugeza ubwo mukuru wanjye akoze ubukwe ni urugendo rutoroshye ni n'imitwaro itoroshye namba iremereye rero ntabwo umuntu yapfa kubyiyumvisha uburyo nk'abana bafite umubyeyi witangiye kubwiriza ubutumwa bwiza akabwiriza nta bihembo bindi ategereje uretse ingororano azabonera mu ijuru kubona abana be babaho nk'abandi bagakora ubukwe nk'ubw'abandi iki ni ikimenyetso kigaragaza neza yuko iyo wihaye imana nayo irakwiha kandi ijya mu byawe ikagufasha ikagira aho igukura ikagira n'aho ikugeza ubwo rero icyo twabwira kurikiye aya mashusho ni uko ntihakagire uwirimita mu kwiha imana tujye twiha imana tuyihe tumaramaje nayo izaduha ibintu kandi izaduha n'abantu bibiliya niyitubwira ngo mushake ubwami bw'imana no gukiranuka kwayo ibindi muzabyongererwa inyongezo rero ntabwo ingana n'icyo uguze ubwo igikomeye tugomba gushaka ni ugushaka ubwami bw'imana ibindi byose tukabyongererwa nk'uko natwe imana yabanye natwe ikaba itangiye kuduha ku ngororano zo kubana nayo murakoze murakoze cyane nitwa Cyubahiro Izake nzwi ku izina rya Kajambo ndi musaza wa Murisa ngiye imfura niwe bucura ndashima imana kabisa uyu munsi ni ibirori bikomeye cyane twajemo imana ihabwa icyubahiro kandi kubw'uyu munsi ndongera gushima imana ko bisa naho bisoje amahoro kandi n'ibindi biri bukomeze biri burangira amahoro mu by'ukuri imana ihabwa icyubahiro amen ikindi ni uko nishimiye n'umuryango Murisa agiyemo nawe yishimiye cyane bikomeye imana izawuha umugisha kandi tuzakomeza dusurane Murisa nzamusura na Moise ikindi nongeraho ndashima imana ko Murisa asanze umugabo w'inshuti yanjye ubaha imana cyane mu by'ukuri ni iby'agaciro gakomeye kandi nzabasura tuzahorana turi inshuti bikomeye amuramuwe imana ibahe umugisha imana ishimwe ngewe byandenze cyane kuko ubukwe ntabwo ariko nabutekerezaga se wowe niko wabutekerezaga ntabwo ariko nabutekerezaga kuko hari imbaga nyinshi cyane hari abantu benshi nawe wabibonye yego aba bantu ntabwo natekerezaga kubona aba bantu byandenze mu by'ukuri ni benshi wabibonye hanze babuze aho bicara cyane mu nzu buzuye nta hantu na hamwe byandenze nawe wabibonye emotion zamfashe by'ukuri imana ihabwa icyubahiro ahiri hose kandi izaha umugisha urugo rwa Moise na Murisa urakoze cyane
abatutsi nabo indaro iri mahoko mu kanya murahabwa berekeza kwiza harimo ku meza rero turabakiriye kuko abantu batwara ibiryo n'ibiganiro hariho ibyuma byinshi ku munsi umuntu mutasangiye umuntu mutaganiriye aba ari amahanga kuyobora karibu rero ku meza nuko murakoze sawa ngaho ndahayo nawe muhaguruke n'abawe